yabaye visimeya waburera mu myaka yashize ariko ubu ntagakiriwe ibyo ngi iyo titre yagize ishobora kubituma bamukingira ikibaba kuko ntago mbyumva ikintu nshobora kuba narareza umuntu ufite sheke itazigamiye nibimenyetso byose mbifite narabigaragaje akaba nta kintu cyakozwe mu mwaka wose urenga Umugwaneza Odette n'umuturage utuye mu karere ka Musanze mu murenge wa Muhoza mu kagari ka Cyabararika mu mudugudu wa Gatorwa kuri mikoro za BTN TV harimo gutabaza inzego zitandukanye z'ubuyobozi ndetse na nyakubahwa Perezida wa Repubulika ku kibazo cy'akarengane yakorewe n'ubuyobozi bwa kampani ya Cafeve ihagarariwe na Mfitimana Philibert ngaho yabakopye imbaho mu gihe bari barimo kubaka zihagaze amafaranga asaga miliyoni 6 z'amafaranga y'u Rwanda ngo none akaba agiye gushira igihe gisaga n'imyaka ibiri batari bahabwa ifaranga na rimwe icyo nsaba ni ukurenganurwa ukarengane nagize incuruza imbaho nagiranye na kampani yitwa Cafeve amasezerano nuko mbaha imbaho hashize imyaka ibiri irashize batarigeze banyishyura avuga ko yaje guhabwa sheke zitazigamiye akajya kuziteza kashe yazigeza ku rwego rw'ubugenzacyaha ribu umukozi w'urwego rw'ubugenzacyaha ribu ushyirwa mu majwi ngakakingira ikibaba uyu Mfitimana Philibert ngo dore ko yanigeze kuba vice mayor nubwo nyuma yaje gusezererwa muri izi nshingano ngarika akabakeka kuba yarabaye umuyobozi aricyo gituma uyu mukozi w'urwego rw'ubugenzacyaha ribu amukingira ikibaba ikibazo nabashije kukigeza mu buyobozi mu nzego zose zishoboka njya kuri banyureza kuri ribu ngeze kuri ribu nabagije ikibazo ba ko nge numvaga ko kuva barampaye sheke itazigamiye ari ikibazo cyumvikana bagomba guhita bakurikira byihuse nkabona igisubizo ariko umwaka wose nanone urashize icyo kiba urenzeho icyo kibazo nakigejeje muri ribu ariko nta kintu babashije kumfasha Burese kumbyira uzagaruke ejo nkagenda turamukonfeka bakamukonfeka ubushinzwe wari ufite ikirego cyanjye kugeza isaha ni umugenzacyaha witwa Murego naregaga mfite imana uhagarariye kampani ya Cafeve kuko ariwe twagiranye amasezerano mbona impamvu batanyishyura ariko ndahari kuko umuntu ndega yabaye vice mayor waburera mu myaka yashize ariko ubu ntagakiriwe ibyo ngi iyo titre yagize ishobora kubituma bamukingira ikibaba kuko ntago mbyumva ikintu nshobora kuba narareza umuntu ufite sheke itazigamiye nibimenyetso byose mbifite narabigaragaje akaba nta kintu cyakozwe mu mwaka wose urenga nkuko avuga ko akiri vice mayor wa Burera hari amafaranga y'ibirarane birenga miliyoni 6 ngo bamusigayemo numva inzego zibishinzwe zagira icyo zibikoraho ayo mafaranga niba koko bayamurimo bakaba bamfasha bakabasha kuduhuza bakatwumvikanisha ikibazo cyacu wenda amafaranga bakaba bayama kugira ngo nanjye mbashe kuvamo abavandimwe imyenda n'abandi ngiye mbiramo amadeni nanjye wenda mbe kuba nasaguza udufaranga two kuba natangira ubuzima nabo bandambwira buturere ngo akarere ka gakenke kamurimo amafaranga ngo akagaka ka Musanze kamurimo amafaranga ayo mafaranga ndasaba ko ngiye bayaheraho banyishyura nkava mu ruherahiro nange nkabasha kuba nasubira mu kazi kuko uyu mwaka wose ushize ntakora ndaho nicaye mwiruka inyuma ngenda mwiruka inyuma rwose inzego zibishoboye zose zaba izisumbuye zaba izo karere zaba iz'umurenge bahaguruka bakareba ikibazo mfite bakagira impuhwe abana banjye bakangira impuhwe nkabasha kuba nasubira ku murongo usibye kuba umugwaneza avuga karengane ke ndetse bikaba byaranamutuye mu gihombo cyo kuba kuri ubu ngubu ntacyo gikora dore ko amafaranga yashoye muri izi mbaho miliyoni 6 zisaga hari nayo yari yagujije abo bakoranaga muri koperative ndetse n'abaturanyi nabo ubwabo barimo kurira yo kwarika bakavuga ko ubuyobozi bwa kagombye kumurenganura dore ko kuri ubu ngubu abaye hasembe abaye huko umwanza bishaka akiraha amaze hano imyaka 7 yanyishuriraga ku gihe yacuruzaga imbaho none yaranyanayimbwe baramwambuye aragenda arabwera agakakodesha inzu bakayimusohoramo nkumva agahinda karanyishe kumbera ko twabanye neza yisanze hano aba ari umwana wo mu rugo aza mu bandi nkumva ngo ejo araha nkumva ngo ejo bundi araha nkumva ngo ejo bundi araha ndavuga noneho n'umwana nubwo yakosa ariko umwana ni nyamungobyi ariko bakongera bakayimuhekamo arongiye aragarutse araje nsaba imbabazi nk'umwana kubera yakosheje kugenda mu rugo ntawe umwirukanye nuko ni ngaho ugaruka mu bandi none ubu dore yirirwaga hamwe imbuga turirirwanaga yemwe ahubwo no kurya ryaga rimwe ku munsi
ubwo rero nibwo buryo nge ndi kubona abayeho ni izina ry'Imana mana ngaho ayinya nuko rata nibyo ngibyo nose wamwishuza umuntu urarya rimwe ku munsi wajya kumubaza amafaranga noneho n'uyu ndabona ari kuterakera nisangira n'abandi ubugari dibe adusiragiza birenze hahandi yamubwiye ati nge namubwiye none ndarambiwe genda kuko nkawe watanze ikibazo genda ubabwire aho kugira ngo tubone umuntu yidegembya twe turi kuburara tubayeho nabi afazari niwamufunge tumenye ngo twese turahombye ribu uwo murego yamubwiye yuko imodoka ngo idahari yo gutwara abantu ngo ibafunge ngo niyihangane ngo bazamufunga ngo ejo bundi ngo uwo mugabo akaza kuvuga ati noneho 25 z'ukwezi kwa kangahe nzayazana nzafa kuza tuti basi Juzana make ya basta abasha kudutunga kugeza igihe uzabonera usome yose yiduhereza ati nzayazana le 20 le 25 ibiki ni bicyakomeza ducuragiza ubwo sinzi mbe mu byukuri nje icyo mbona kibyinshi nyuma n'ukuri ya mugabo yakoreye leta wenda azu buryo agenda ajya gusubikisha ikirego se azu buryo wenda ziranye nabo bayobozi bandi mu byukuri icyo mbona kibyinshi nyuma n'uko uwo mugabo yari umuyobozi afite ukuntu wenda bavugana nabo bayobozi bandi cyane cyane ko twe turi rubanda rugufi ruciriritse nta bantu babayobozi bandi tuziranye ku buryo bayitugiramo niyo mpamvu twabiyambaje nkamwe urwego rw'itangazamakuru basi murebe ikintu mwadufasha mutugerereyo nyaboneka mutuvugire tubashe kwishyurwa ku murongo wa telefone tuvugana na Mfitimana Philibert nawe ntahakana ko bamubereyemo amafaranga ariko avuga ko ngo aya mafaranga atari imbaho yahawe ngo ahubwo ari amafaranga yarambere ni kukubwira yaduhaye amafaranga abyandika mu tubyandika ngo tubaza ahubwo dukora ibintu bya delinquency prevention yabahaye amafaranga mwandika ko abahaye imbaho yamenya data noneho ni Lambert mwari mufashe se none sindajya kumuhimbira njyewe kuri kubona ayo mafaranga nafashe ndi umwe ko twayasinyeho turi benshi ibyo ajya guhimbura abona najya guhimba njyewe yari yabahaye amafaranga ngahe mugomba kwishyura ngahe nimba uhakana ko nta mbaho mwafashe yaduhaye amafaranga niba ari miliyoni niba ari 950 ni hafi aho ngaho kubera ko byagombaga gutwara umwanya bagomba kumuha amafaranga yuzuye miliyoni n'ibihumbi harimo 500 uko bitinda rero tugenda tubyumvikanaho nawe iporoje twari dufite twari tuyifitanye na RDC yanditse twari twarasabye miliyoni 32 uwo mushinga baravuga ngo wagize ikibazo n'impapuro turazifite ni umushinga twari twarakoze na warawuzire naho yashoboye amafaranga menshi ayadutiye uwo mushinga tubonye ufeyirinze turongera turawuvugurura ahubwo tuwukorana n'abanyeshuri akaba aribyo dufitiye icyizere kubera ko twese dufite ikibazo nanjye nta mafaranga uwo munsi mfite iyo organizasiyo yacu nta mafaranga ifite yandi naho ngaho tuyateze ibi twongeye kubivugana na Odeta umugwaneza agira ati ibyo rwose arabizi ko ari ukubeshya ntabwo mu kigo ahantu dukorera turasobanutse tuzi ko bakira mbere ari icyagihanwa n'amategeko ntabwo ibyo ngibyo twabasha kubikora aha kandi hanagiye hagaragara amajwi Mfitimana Philibert yagiye avugana na mugwaneza Odeta amubwira ko naramuka agiye guteza zino sheke yamuhaye zitazigamiye ngo aya mafaranga azayahindurira inyito akavuga ko yayamuhaye ari Lambert dore ko n'umugwaneza agaruka ku iterabwoba yagiye ashyirwaho na Mfitimana Philibert mu bihe bitandukanye mu rwego rwo gushaka kumwambura aya mafaranga asaga miliyoni 6 njyewe njya kurega bwa mbere narangije kurega njya mu bitaro yagerageje kuntera ubwoba avuga yuko aho kugira ngo nyishyure n'amafaranga ngo yanandi igisango niba nashoboye kumvikana nawe ahita namubwira ati se mundi mbyise Lambert wabihakana ushingiye hehe njye namubwira ati ntabwo natega ubwoba nawe imbaho waje kuzifata ku mugaragaro abakubonye uza kuzipakira barahari abadusinyiye ni abanyamuryango bakuru bazi ubwenge amasezerano twagiranye mu kigo iwacu nk'ibyo bita Lambert n'iryo terabwoba unshyiraho njyewe ntabwo binteye ubwoba kuko ugomba kuzanyishyura amafaranga yanjye ku murongo wa telefone tuvugana n'ushinzwe urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu karere ka Musanze yadutangarije ko kino kibazo atarakizi ngo ariko agiye kugikurikirana
Uyu mukozi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB akabazwa impamvu atakemuye kino kibazo kandi yarabifitiye ububasha. Ikibazo cy'ubuhemu, akarengane n'ubwambuzi bikunze kugaragara kuri bamwe mu barwemeza mirimo ndetse n'ababa mu buyobozi butandukanye ntabwo ari bwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru. Aho n'abantu bagenda bagirizwa ubuhemu, bagenda bakingirwa ikibaba bitewe n'icyo baba bari cyo cyangwa se n'ubutunzi bafite mu gihe baba barimo gukinagaza rubanda rugufi. Iki kibazo tuzakomeza kugikurikirana ubwo uyu muturage azaba amaze kure nganurwa cyangwa se nimba n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB buzaba bwagize icyo bukora kuri uyu mugabo wakomeje gukingirwa ikibaba ngo bitewe n'uko yari umuyobozi. Tukaba tuzabibagezaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Muhoza mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda. Ndindahiro Valence Papi.